Muraho neza, murakaza neza nanone kuri Mix Venture. Nk'uko twabibabwiye rero tuzakomeza kugenda tubagezaho ibiganiro bibahindura ubuzima bigahindura n'ubw'abandi. Ni muri urwo rwego uyu munsi twabateguriye ikiganiro cyiza kirimo ibitekerezo bikuye mu gitabo cyitwa The 80-20 Principle cya Richard Koch. Iki gitabo ni igitabo cyiza cyane, ariko twihuse kugira ngo twige amasomo nk'arindwi y'ingenzi muri iki gitabo, ugomba kubanza kumva yuko iyi principle ya 80-20 icyo ishatse kuvuga. Ishatse kuvuga yuko ibintu byinshi ugeraho mu buzima bwawe, hafi 80% y'ibintu ugeraho, yaba ibigushimisha, yaba n'ibikubabaza, biba byaturutse nibura kuri 20%. Ari byo tugiye kureba. Isomo rya mbere ry'ingenzi riruta yandi ni ukumenya yuko ibintu byawe by'ingenzi byinshi 80% y'ibyo ugeraho biba byakomotse kuri 20% y'imbaraga ukoresha. Ni ukuvuga ngo input zawe ni 20% nk'uko tugiye kubisobanura, noneho ukabona resultat ya 80%. Menya kandi ushyira imbere imirimo ifite umusaruro ukomeye. Ni ukuvuga ngo buriya ufashe ibikorwa ushaka gukora ku munsi n'urugero, kugira ngo tubyoroshye mu byumve. Ufashe ibikorwa ushaka gukora 10 wenda ku itariki 5 ku munsi w'ejo z'ukwa 12, ibyo bintu uko ari wabitondetse uko ari 10, uhisemo 20%, ubwo ni ukuvuga ibikorwa bibiri by'ingenzi ukaba ari byo uheraho ukora ugifite imbaraga, ukimeze neza no mu mutwe. Bishobora kukuzanira umusaruro ungana na 80% kandi mwiza, kuruta kujya rimwe na rimwe. Ubundi ubwonko bwacu buba bushaka ko duhera ku kantu koroshye tujya ku gikomeye, kandi uko unanirwa niko iyo wimukiye ku gikomeye bikugora. No kuvuga rero ni byiza gusobanukirwa neza ibikorwa byawe, ureba ibifite agaciro kurusha ibindi, hanyuma ugashyira imbere ibyo bikorwa ukaba ari byo ukora. Nicyo bishatse kuvuga. No kuvuga ngo buri gihe make a list y'ibikorwa ushaka gukora, noneho uhere ku by'ingenzi cyangwa bikomeye. Hari abagabo bandi bagiye bandika ibindi bitabo bitandukanye, nabyo harimo igitabo cyiza cyitwa Eat That Frog, nimba nibuka neza, nacyo gishaka kuvuga ngo hera ku gikorwa ubona kikugoye kurusha ibindi ariko cy'ingenzi. Isomo rya kabiri twakuramo ni ukoroshya imikorere yawe. Ubuzima bugoye butuma udakora neza. Koroshya imikorere yawe kandi ugashyira imbaraga aho bikenewe, ntushyire imbaraga ahantu hose. Hari umuntu ushaka kuba umwere ku bantu bose kandi bo atarabere. Ni ukuvuga wenda yaba bo barabere nawe ukaba umwere, wabigiramo inyungu. Ariko hari ababa batarabere, wowe kuba wifuza yuko wabana n'abantu bose amahoro, ariko rimwe na rimwe hari igihe bamwe muri abo bantu mubana nabo harimo abadakeneye amahoro. Nujya kubaha amahoro rero bo bazana amahane, ni ukuvuga muzasaruramo ikinyuranyo muzabona umusaruro unyuranye n'ibyo mwari mwiteze. Bishatse kuvuga gukuraho ibikorwa bidafite umusaruro cyangwa bidakenewe kugira ngo ubashe kwita ku bikenewe. Buriya ushobora gutekereza ngo ugire inshuti nyinshi, ariko mu izo nshuti izakugirira akamaro nimba ari inshuti 100, ugasanga 20% zishobora kukugirira akamaro kangana na 80% y'ibyo wifuza kugeraho, naho 80% bari aho tu nta kintu bashobora kukumarira, ahubwo ari abagutwara umwanya n'imbaraga ahubwo aho kugira ngo ugire icyo ukoraho. Ariko iki gitabo ntabwo kinagamije kwigisha cyane imibanire y'abantu n'abandi, nubwo nabyo wabishyiramo, ahubwo n'ibikorwa dukora buri munsi. Uzarebe hari igihe mukiri ku ishuri kubiga, hari umuntu wagendaga akiga igihe gitoya ariko ibyo yize bikaza, wibaza ikintu kibimubwira, ariko mu by'ukuri hari igihe ukurikira umwarimu ari kwigisha ukamenya ngo uyu mwarimu iki kintu kucyo gitinzeho. Hari n'igihe rimwe na rimwe avuga ati iki kintu mukitondere. Ubwo rero wa wundi we akabyumva kare akanabimenya, aho kugira ngo afate page 200 ajye kuziga zose, ugasanga afashe umwanya wo kwiga page wenda nimba ari 200 afashe yize page 40. Ubwo no kuvuga ngo ni ya 20% kuri za page. Yarangiza ajya gukurikiza mugabo nagize 80, umwe wize page 400 ukazagagize 20%. Bishaka kuba rero focus, ugomba kumenya aho ugomba gushyira imbaraga nyinshi kuruta aho wowe umara umwanya wawe.
isomo twakita isomo rya gatatu ni ukubaka uburyo bwiza bwo gukoresha igihe gito cyane kizatuma ugera ku ntego nini. 80% y'intsinzi izava kuri 20% y'igihe ukoresheje neza, igihe gito wakoresheje neza. Fata umwanya ushyira imbere imirimo y'ingirakamaro, high value activities murazizi. Ni ukuvuga ngo ni ibintu by'agaciro. Ni ukuvuga ngo uzumve umuntu nimba yubatse, ushobora gusanga we yahaga agaciro atarazi ko ifite agaciro mu muryango, nk'umuryango we akawuha agaciro ko hasi, wenda n'urugero, kandi mu by'ukuri yifuza ko umuryango we yawugumana kugira ngo bazishimane ku ntsinzi zose azageraho. We akarwanira intsinzi, akima umwanya wa muryango, ya ntsinzi akazayibona umuryango batandukana ntabashe kwishimana nawe. Urumva rero utabashe kumenya ngo value activities za nubwo ndimo shaka intsinzi ariko ndashaka nabo tuzazisangira cyane cyane nk'umuryango wanjye. Nimba rero uwo muryango wawe ukunda bigeze kuri urwo rwego utuma ukora byinshi bishobora gutuma ugira ibigeraho, warangiza ukawuburira umwanya, icyo gihe ni ibibazo bikomeye cyane. Rero ukoreshe uburyo nk'ubwo kugena igihe cyo gukora neza, time blocking. Ukagenda ufata umwanya ukavuga uyu nguyu nguhaye umuryango wanjye, nguhaye ikintu cy'ingenzi kuri wowe, ukaba ari cyo uzajya uha umwanya. Bishatse kuvuga ngo hari umuntu uboneka ahantu hose, ukamuhamagara ati ese ko mbonye ahantu nagura agacupa kantunguye waje tukajya kugasangira, kandi uwo mwanya yari yahaye umuryango we, agahita akubwira ati uri he, ugahita agenda ako kanya. Bishatse kuvuga ngo umwanya we ntawuha agaciro kubera yuko ikibonetse cyose kirawutwara. Bishatse kuvuga ngo rero ya 20% y'ibikorwa wari gukora byari kukuzanira umusaruro 80%, uzisanga ahubwo wakoze bya 80% bikuzanira umusaruro wa 20% nka bimwe twanuma tuvuga. Ikindi ku bacuruzi, noneho iri ni isomo ku bacuruzi ndetse n'imibanire y'abantu n'abandi, guhindura imibanire n'abakiriya. Urugero no kuvuga 20% y'abakiriya bawe bashobora kukwinjiriza 80% y'inyungu zabona wowe, cyangwa 20% y'inshuti zawe bashobora kuguha ibyishimo 80% y'ibyishimo wowe uzakenera. Tubisobanure neza. Urugero, nk'ubu ugenzuye nimba ukora business, ushobora gusanga abakiriya ufite 100 muri 20 muri bo ku 100 ari bo bakiriya bawe bashobora kuguha inyungu nyinshi kandi ubafashe neza mu buryo buhoraho. Nubwo n'abandi ugomba kubafata neza birumvikana, ariko ukabaha priority, ukabaha umwanya. Abo ngabo bashobora kukuzana umusaruro munini cyane kuruta babandi baza ari benshi bitewe n'ibyo ukora. N'urugero, ushobora kujya gufata umuntu utazi serivisi akeneye uhuzagurika, ukajya kumuha serivisi, ntazigera anyurwa na serivisi wamuhaye kubera yuko nawe ubwe ntanyuzwe n'uburyo akoresha igihe kiwe na priority ya activity ahereza. Ariko wa muntu uzi icyo ashaka araza akaguhereza icyo bita nka functional requirements ziri clear, kandi ukaba nta hantu wahera utabasha kumuha satisfaction, utabasha kumunezeza ngo abashe kugera ku byo wowe wifuzaga. Bishatse kuvuga ugenzuye n'abakiriya binjiza amafaranga menshi, ushobora gusanga mu gihe umaze ukora cy'umwaka ufasha 20% bagiye bakwinjiriza amafaranga menshi nimba utanga serivisi cyane, ushobora gusanga ari bo bamekinze interest wahuye nayo kuruta babandi bose 100%. Shyira imbaraga mu kubaka no kunoza imibanire y'ingenzi cyane, ndetse ufasha abakiriya bawe kwishimira ibyo ukora. Ugomba kubafasha kwishimira ibyo ukora. Isomo rya gatanu ni ugukoresha uburyo byanze bikunze umwanya w'akazi ugomba kuba akazi. Niba uri gukora, kora. Hari abantu bakora mu buryo ntabwo byagombye kugira kuvuga ngo uyu buriya muntu afite akazi kenshi cyangwa se ni hard worker, ahubwo ugomba we kuba work smart, work smarter. No kuvuga ngo niba nk'umuntu mushobora kuba mufite akazi kamwe akirengagiza gukoresha amatools, nk'ubu urugero turimo rwa technology, akirengagiza gukoresha wenda tools zihari zishobora kumufasha kugira ngo abashe, nk'urugero dufata urugero abantu bakora nk'ibintu bijyanye na bakora no kwandika, kwiga ku madokima. Hari ama AI yaje ashobora kuba yandika neza, ashobora no kuba yakora dokima neza,
akaba yagukora draft ya dokima ukayiheraho uyinoza wowe uko ushaka, wa wundi we akavuga ngo ngende umuhanga kandi nzi gukora cyane akayicaraho, wowe ukayirangiza wenda mu gihe gito, wa wundi akaba yayirangije mu gihe kirekire kandi ntanayikore neza ku rwego nk'urwayikozeho. Bishatse kuvuga yuko rero uwo muntu wa mbere ni smart, uwa kabiri ni hard worker kandi akaniyizereramo cyane, nubwo nabyo ari byiza. Ariko ikibazo urumva ni nk'urugero, umuntu ashobora kuvuga ngo ukaza ukamubwira ati se ko kera batangiye bahingisha ibiti, bakurikizaho guhingisha isuka, bakurikizaho guhingisha ibimasa, bakurikizaho guhingisha imashini. None ukamubwira ati rero wa muntu we wahingishije imashini ko ari uhinga ahantu hanini kandi ukaza kubona umwanya wo gutera ibyo ugomba guteramo kandi bikazanera vuba kuruta kugumeza uhingisha. Akavuga ati jyewe igiti nzi kugihingisha, ndi umu expert, ninjye muntu wabaye wa mbere muri aka gace guhingisha igiti. Uwo muntu rero uramwumva afite resistance, ni hard worker, aravunikana cyane, ariko umusaruro azabona nawe urumva uko uteye. Bishatse kuvuga ngo hora ugerageza ureba mu byo nkora, nogeje ibintu nkora, nkakora iby'ingenzi 20%, 80%, byanzanira 80%, nta gihombo uba ufite n'ubundi ubu ni muri grande distinction. Sobanura imirimo ifite agaciro cyane, low value, ifite agaciro gake cyane, niyo bita low value tasks. Uyikure cyangwa uyitangire, ni ukuvuga ngo ugomba gutangira ifite agaciro kanini cyane, ifite agaciro gato ukaza kuyikora nyuma, cyangwa se niyo utanayikora ntacyo byaba bitwaye. Ni ukuvuga ngo niba wari ufite wenda gahunda runaka, izo gahunda ukaba ufite gahunda 3 ku munsi, ubundi cyangwa enye, kandi ukaba ubona izo gahunda enye zose ntushobora kuzitabira bitewe n'igihe ziri bubereho. Ese ubigenza ute? Urafoza cyangwa ugomba kureba ihuye n'ibyo wowe ukeneye, nigufitiye inyungu ukaba ari ukora. Ni ukuvuga ngo muri izo enye zose cyangwa 5, ari gahunda 5 ugakoramo imwe y'ingenzi, icyo gihe byakuzanira n'umusaruro ungana na 80% kuko bingana na 20%. Bishatse kuvuga ngo n'ubundi ushatse kuzikora zose birangira nta nimwe ukoze neza, bikanarangira na wa musaruro wari witeze utabashije kuwubona. Isomo rya 6, gushyira mu kigega cy'ubukungu, gushyira icyiza mu kigega cy'ubukungu. Ni ukuvuga ngo 20 by'ishoramari ryawe investment nibyo biguha 80% by'iterambere mu mutungo. Menya neza ibikorwa ibyo uzi gukora neza ubishyiremo imbaraga. Ni ukuvuga ngo hari umuntu ushora mu bintu byose bishoboka, bakamubwira ati washoye hano ko wunguka ubwikube 3 ukabuyashyizemo, ahubwo ati waguze ubutaka ukabugiye ukabugura wenda na master plan itanemewe gutura kandi utegaye kuzahatura cyangwa kuzahagurisha. Mbega ntunarebe ntunitoze ngo ubanze unanamenye neza ya mashoramari yawe wagiye ukora mu kavuyo utasobanukiwe, ya 20% ubundi yakaba yakugarurira 80%. Ariko ushobora gukora amashoramari menshi ugasanga uyateranyije harayaguhombeje, harayagize gute, ariko 20% yakugiriye nimba wakoze amashoramari 100 ugasanga yaguha umusaruro ungana na 80%, ayandi asigaye 80 yaguhaye umusaruro wa 20%. Aricyo bita rero 80/20 principles. Shyira umutungo wawe ahantu ushobora kubona umusaruro mwinshi kandi urebe neza aho bishoboka, kubera yuko ni henshi bishobora kuba bidashoboka rwose. Isomo rya 7 ari naryo somo rya nyuma, ubuzima bw'ibyishimo bushingiye ku guhitamo neza. 80% by'ibyishimo byawe biva kuri 20% y'ibikorwa byawe cyangwa uburambe bwawe. Menya ibyo biguha ibyishimo, ukomeze ubirinde kandi ubyiteho cyane. Menya neza ibikuzanira ibyishimo nyakuri maze ubishyire imbere mu buzima bwawe. Hari abantu ubuzima nk'ubu umuntu ashobora gushaka gukora ibintu byose akamera nk'umuntu watagangaye kubera yuko arananiwe, aragize gute, ariko wajya kureba umusaruro yabonye ugasanga byamugoye. Ari nayo mpamvu bavuga ngo menya umuhamagaro wawe. Ibirayo bakubwira ngo menya umuhamagaro wawe. Umuhamagaro wawe iyo umaze kuwumenya neza cyangwa se ukamenya ikintu ushoboye kurusha ikindi, ukamenya impano yawe nyirizina, bitandukanye no kujya gushakisha ikibonetse cyose bakaba ari icyo baguha, warangiza ukaba nawe ari cyo ukurikiza cyangwa ukurikira. The
over 20 principle ntabwo igarukira mu kazi gusa, ahubwo ni uburyo bwo kunoza ubuzima bwawe muri rusange, ukita ku by'ingenzi bifite agaciro kuruta kwita ku bintu ibyo ari byo byose bibonetse. Turabashimira rero ko mwakurikiranye iki kiganiro, turabizeza ko tuzakomeza kugenda tuganira n'ubutaha, ariko iki kintu ni ikintu cy'ingenzi, akantu kamwe watahana kuruta utundi tuntu twose, cyane cyane ku bantu banyuze mu ishuri barabyibuka. Urabyibuka biranakubwiye nimba wafashe igitabo cya page 100 ugashaka gufata page 100 zose, undi akaba yarakurikiye mwarimu neza akiga page 20 yahisemo izo mwarimu yatinzeho, ashobora kubona amanota 80%, wa undi wize page 100 zose, kubera yuko no kwibagirwa ko umuntu bigora akaza kwisanga afite 20%. Ubwo rero ibyo ngibyo mu bifata nka cross cutting example ahantu hose mu buzima bwawe bwose, yaba muri investment, yaba mu mibanire y'abantu n'abandi, yaba mu guhitamo ibyo ukora byose. Ushobora kugira inshuti nkeya zikakugirira akamaro kuruta kugira za inshuti nyinshi. Buriya n'umuntu mwiza ku bantu bose haba harimo ikibazo, kuko bose si beza, ariko nta n'uwundi guca intege kugira ngo akomeze kwibera mwiza. Mukomereze aho ngaho, ariko mumenye ubwenge. Ndabashimiye cyane, mugire amahoro.